Ndi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Kimironko niho bamwe mu bahoze bakora ubucuruzi butemewe mu bice bijye bitandukanye byo muri uyu mujyi bazwi nk'abazunguzayi bari barakizwe mu gasoko kari imbere ya gare ya Kimironko kuri uyu wa kabiri waje gutungurwa n'ubuyobozi bw'umurenge bwaje kubabwira ko batakagombye kuba bari muri iri soko nk'uko abo twaganire babidutangarije ngende kuvuga ngo aya mabati bavuga ngo basakare neza basakaye meya w'umujyi aharabizi atwemerera kugira ngo n'akarere kabizi ngo tube turahangaha mu isoko none ngo bagiye kutwimura babisenye none se kare kose kuki baturetse tukajyamo twamara kumenyereza bakaba bashaka kugira ngo batwimure kandi none mu buryo butunguranye kujya kumenyereza handi hantu undi bushyashya biragoye nta busobanuro buzima bari kuduha bari kuvuga ngo igisenge none se igisenge basi cyabambutse kugira ngo batubwire ngo cyabambutse byatugwa hejuru nta gisobanuro cyumvikana bari kuduha kandi twe bari kutubangamira nk'abantu twari dutunze imiryango twari dutunze uko ingana twebwe tubona nibura wenda nimba ari ugushaka kubavugurura wenda batubwira impamvu wenda ifatika bakatubwira ukuntu wenda baba bagiye kubavugurura ariko nibura bakatubwira ngo hari ahantu mwagaruka mukahakorera igihe kingana gutya kuko twebwe aha hantu batuzanye badukuye mu muhanda kandi aha hantu twebwe twe tumaze kuhamenyereza twahageze n'abakiriya tuhabona tugenda tuhamenyereza duhamagara abantu kuri telefoni bahadusanga twe tumaze kuhamenyereza turihirira abana dutunze imiryango none twebwe kutubwira ngo icyumweru kimwe tuve tuvuyemo bakomeza bagaragaza ko baje muri iri soko inzego z'ubuyobozi zibizi ndetse bakavuga ko ari nabo bababwiye ngo barijyemo gusa bakavuga ko ntihatagira igikorwa nabo biteguye gusubira mu bucuruzi bakoraga butemewe bwo mu muhanda urumva twebwe twakoreraga mu muhanda mu buryo bwo kutuzana amahanga meya w'umujyi yarabizi akarere kabizi gusakara gutya meya yarabizi n'akarere kabizi tuzamo ntabwo hari hasakaye ni umurenge n'akarere na meya babivuganye ho basakara gutya none ntibaduteguje ntibagize gute icyumweru kimwe ngo nitwimuke ngo tuzongera tugaruke ntabwo byumvikana mu muhanda twanasubirayo mwese wajya kuraza abantu ubusa ngo wicaye mu isoko rishyashya bari kuguha ahantu umaze kuhamenyereza wawe usubiramo kugira ngo ukomeze umuryango wawe ubashe kubungabunga turabona byaba bitubangamiye cyane twabura uko tubigenza tukaba twasubira nko mu muhanda kandi twe mu muhanda twe tumaze kuyibagirwa ntabwo twari tugishaka gusubirayo tubaga nk'ubuyobozi nibura ngo baduhe nk'igihe twebwe cyo kwitegura ngo tube tuvuye wenda mu hantu wenda bahakore ariko baduhaye nk'igihe badahise batubwira ngo icyumweru kimwe twavamo ngo tukozongera tukagaruka ese twaba turi hehe twaba turi mu rugo twaba tugiye hehe twebwe twasabaga nk'ubuyobozi rero nibura ngo baduhe nk'igihe nibura cyo kuba twaba tuvuyemo hano ni mu gihe nyiri iri soko avuga ko ibiri gukorwa n'izi nzego z'ubuyobozi z'ibanze bitakagombye kuba byakorwa ngo kuko aribo bamubwiye kubaka iri soko twa Jeremie Bimenyimana maze nk'icyumweru kimwe bambwiye yuko ngo umujyi wa Kigali ngo badusuye akarere ngo haje meya w'umujyi wa Kigali na Deya gitifu w'umurenge ngo basanga hano ku isoko ngo ntabwo isoko ngo ryujuje ibigomba kuba bigenderwaho n'umujyi wa Kigali badusaba ko rero ngo isoko ngo twabwira abacuruzi bakagenda ngo amaresitora akaba afunze kubera ko ngiye umukozi w'umurenge yanyandikiye muri ubwo buryo numvaga ko ari ibintu wenda bazanatwandikira batumenyesha n'ibikenewe bigomba gukorwa bakaduha n'igihe cyo kubikora uyu munsi rero nk'uko mubibonye nanjye mbabonye ahangaha baraza arambwira ngo ninze arambwira ngo tugomba kubwira abantu ukwezi gutaha bakaba bagiye amaresitora yo ngo agomba gufunga babanza guporopoza ko ngo ejo ahita afunga aho amaresitora bababwira yuko bitaborohera kubera ibintu baba baranguye nuko batwandikira iki gipapuro muri kubona hano batumenyesha ko nyine ngo tugomba kugira kubwira abo bacuruzi bakagenda ngira ngo mwabibonaga ko na gitifu yari arimo arabibwira aho abacuruzi
ariko mu byukuri iri soko rimaze imyaka 10 hano rihabaye kandi iri soko turyubaka n'ubundi twari twabisabwe n'akarere mu rwego rwo gukura abazunguzayi mu muhanda ndetse tumaze no kuryubaka n'ubuyobozi bwaraje kugura hataha kugera ubuyobozi yaba ku karere yaba ku murenge yewe sinarimwe sikabiri vice mayor sociale w'umujyi wa Kigali atuzanira abantu bo gukoreramo hano n'umurenge yaba ari mapambano harabo yatwoherereje etitsi yahoze ari sociale muri uyu murenge naho harabo yatwoherereje tukabakira tukabarera bakavamo abantu bakora ibikorwa byinshi bitandukanye yaba hano mu isoko cyangwa n'ahandi bagiye uyu munsi rero baje nyine batumenyesheje ko isoko rigomba kuvaho ariko mu byukuri tukibaza ese isoko ni ngombwa ko rihita rivaho ku buryo butunguranye nk'uku ese ni biri buteze igihombo abacuruzi ese aba bacuruzi wenda baravuga yuko nk'abo ngabo ngo bo kubitanda bo ngo hari aho bashobora kuberekeza ese ubundi aba bakubitanda bo aho baberekeza bazi neza ko batazahurira n'igihombo aho hantu kubera yuko ari ahantu bagiye hashya kuri bo ubushobozi ntabwo bwagura baduhaye igihe kubera yuko nibindi nibi byagiye kubakwa hano bari baduhaye igihe cyo kubikora batubwira ngo ni mu sakarire ni mutunganye aha hantu abantu bareke kunyagirwa nibindi rero nabyo baduhaye igihe twabikora kuruta kuvuga ngo kwezi gutaha rero harimo ikibazo ikigaragara n'ikibyihisha inyuma gishobora kuba gihari nashaka kugarukaho ariko byanga byakunda n'icyabo nuko nabwiwe ngo umuyobozi w'umujyi wa Kigali deya wa karere igitifu w'umurenge bari ti munini ngo yaradusuye twabibwiwe n'umukozi w'umurenge ariko nashaka kugarukaho kuba umutekano we wenda ubwo niba ngombwa nk'uko bambwiye ngo ni sinzi bakoresheje ijambo ritari ryiza ngo nibisha ngo nishaka ko bizamenye abanyamakuru ngo tuzahanga cyane buriya ni nayo mpamvu mbaciyeho mpita niyizira nibwira kugira ngo ejo hato bitankururuka ubasaba icyo umuntu usange none gihe cyo nsaba ni uko baduha igihe kirekire cyo gutunganya ibyo bintu badusaba kuko kuvuga ngo barasenya ibintu byose nibyo koko byasenywa kuko uburyo bwo kuvugurura ntabwo bwabura mu gihe bahaye umuntu igihe cyo kwitegura sibyo baduhe rero igihe cyo kwitegura tubivugurure noneho icyo gihe baduhaye bazaba aricyo bareba wenda nimba ibyo badusabye twarabyubahirije kuruta kuza kutubwira ngo mu gitondo mugende nkaho nge mbona harimo nko kuba twagurishirwa hafi kugeza ubwo twatunganyaga inkuru amwe mu makuru twamenye niko ikiyishye inyuma y'ibi byose ari umuyobozi w'uyu murenge wa Kimironko utari gushaka ko abacuruzi baguma muri iri soko akaba ari kubikora ku giti cye ari gushakira abifite muri aka gace bagiye bubaka amasoko abo kuba bayakoreramo akaba ari cyo cyatumye ngo afata umwanzuro wo gusenya iringiri Remy Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko Bamwe mu baturage batuye mu mudugudu wa Rurembo ya kabiri mu hagari ka Rwabutazi mu murenge wa Gaturi ho mu karere ka Kirehe baravuga ko bahangayikishijwe na code zaje mu makaji pawo yabo ibituma batabasha kwinjiza inite z'umuriro w'amashanyarazi baguze mu makaji pawo yabo aho bavuga ko ngo bahamagaye ishami rya Kirehe bahimenyesha ikibazo bafite ariko ngo ntiyigeza kubabasha ngo haje mu bintu izi code umuriro wizanamo nabo bakanga kuba mwijima bikarangira bawucaniye ubuntu kuko ngo iyo haje mu bintu izi code ntibabemereye kugira icyo bandika muri kaji pawo ibituma batabasha kwinjizamo izi nite z'umuriro babiguriye ku giti cyabo ibyo bavuga ko bahamagaye ishami rya Kirehe kuri iki kibazo ariko ikaba itaragera muri uyu mudugudu kugira ngo ifashe aba baturage tuza gutanga ikibazo rero abakozi ba rege baraje gutsinga bahita baruca batubwa ngo tuzabasange ku cica barangije bahita bampunza n'ababishinzwe mu karere ka Kirehe ndabihamagarira pe nyamune ku musaza agize ikibazo ntagabone uko agura umuriro mwakaje mukadufasha biratinda cyane kuryo hashire nk'umwaka n'igice ndetse ubwo nubwo mayasaga dutanga ikibazo ko amakashi pawa yapfuye avuga ati ntacyo abakozi ba rege bazaza babafasha bo baraje gutsinga bararuca barigendera ikibazo cya kashi pawa nyine yarabanje umuriro ntushire bigezeho rero tugira ikibazo cy'uko umuriro udashira birangije tubajije tugiye kubaza tugiye kubona tuguze umuriro tubona birakunze ariko ntabwo tubona amayinite twaguze ntabwo tubimenya ntabwo babitwereka ko imiti zirimo ntabwo babitwereka turagura gusa tugacana ntitumenya ko umuriro washize cyangwa ko utashizemo baratubwira ngo bazaza badufashe birangije turategereza turaheba ikibazo kigenda gihinduka ujya kubona ukabona iriya mibare ivuyemo yavamo hakazamo ikintu kikaza kikayifataho
wagira ngo ugize ngo uracana ntube wabona ukuntu ugura umuriro niba unawufite ariko byaza kugeza hagati bikongera bikagaruka narahamagaye kure hariya ku cyicaro inyakarambi ku bukene none ndongera ndahamagara nahamagaye no ku cyicaro umuntu yampaye nomero zo guhamagara ku cyicaro ndabahamagara barambwira ngo bazaza bafashe ubwo twamaraga kumva ikibazo cy'abaturage ku murongo wa telefone twagerageje guhamagara umuyobozi wa Regishami rya Kirehe ariko ntigeze atwitaba niko guhamagara umuyobozi wa Karere ka Kirehe bwanarangira Bruno yatumugeze ikibazo cy'abaturage imaze tunamubaza icyo bagiye kubafasha yahise ashyira ku murongo uyu muyobozi wa Regishami rya Kirehe kugira ngo umve ikibazo cy'abaturage ariko kandi anahita amusaba ko yakurikirana iki kibazo agafasha aba baturage Guma ku murongo ngo tubibwire mpenzi reka ndi kumwe na gatera gusobanure neza ngo uko bimeze gatera tubwire ndi kumwe na mpenzi yes icyo mwakora kurenda giti kuba ngaho utazi bakamereka urwanda cyangwa niba gatera afite gatera niba afite ruza afite kontakiti yazi ko Aba baturage bakaba bakomeza basaba rege ko itazaba kupira umuriro kuko ngo bamaze imyaka ibiri yose bayitabaza yaranze kuza kubafasha aho bari gucana umuriro w'ubuntu kubera iki kibazo Iki kibazo kandi ubuyobozi bw'akagari ka Rwabutazi bukaba bwaragitangiye raporo ku itariki 5 z'ukwezi kwa cyenda umwaka w'2023 ariko ngo rege ishami rya Kirehe ntacyo yigeze bafasha kugeza ubu Ingo zifite iki kibazo zikaba zisaga 18 zose. Iki kibazo kandi kikaba gishobora gushyira mu gihombo ikigo cy'igihugu gishinzwe ingufu z'amashanyarazi REG mu gihe nta gikozwe. Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda.